Sing to the Lord, rejoice, hallelujah. Sing to the Lord, rejoice, hallelujah. Sing to the Lord, rejoice, hallelujah. Today we are going to read the book of Romans, chapter 3, from verse 21 through 24. umunsi turasoma mu gitabo cy'abaroma ibice bitatu mirongo 21 tugeze ku 24. But the righteousness of God apart from the law is revealed, being witnessed by the law and the prophet. ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya. Even the righteousness of God through faith in Jesus Christ to all and on all who believe, for there is no difference. niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari nta tandukaniro. For all have sinned and fall short of the glory of God, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye gusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. So when we see in our spiritual life, we can see two kinds of faith. iyo twitegereje ubuzima bw'umwuka tubona hariho uburyo bwo kwizera bubiri. So there is faith according to what we see, hari ukwizera gushingiye ku byo umuntu abona, but there is also faith according to what God says. ariko hari no kwizera gushingiye ku byo Imana ivuga. So it means faith according to what God says. bivuze ngo ni ukwizera gushingiye ku byo Imana yireba. Because the way we see is different from the way God sees. kubera kuko tureba nuko Imana ireba biratandukanye. But the problem, we think that what we see is true. ikibazo dutekereza ko ibyo tubona ari ukuri. And because of this, we just believe in what we see. kubera iyi mpamvu bituma twizera ibyo tubona. So yes, what we see may be the reality, but it cannot be the truth. ibyo tubona bishobora kuba koko ukuri kw'ibigaragara, ariko ntabwo ari ukuri nyako. So many people, they think they can see. abantu benshi batekereza ko bareba. So they have the eyes to see. batekereza ko bafite amaso mazima areba. But this is reality. ariko ibyo ngibyo ni ukuri kw'ibiriho. Because people have no ability to see. kubera ko ubusanzwe abantu ntibafite n'ubushobozi bwo kureba. Because our eyes are too dark. amaso yacu arijimye. Our eyes have no ability to see anything. arijimye ku buryo adafite ubushobozi bwo kugira ikintu yabona. So our eyes can see something unless we have the light. uretse gusa igihe umucyo uyamurikiye nta kintu ashobora kubona. But if there is no light, our eyes cannot see anything. amaso yacu igihe atamurikiwe n'umucyo nta kintu na kimwe yabona. Because when we are in the dark place, we can't see anything. iyo turi ahantu hijimye nta kintu tubasha kubona. So this shows that our eyes has no ability to see. iki rero ni cyerekana ko amaso yacu adafite ubushobozi bwo kureba. So but some people, they trust their eyes to see very well. gusa abantu bamwe bizera amaso yabo ko areba neza. So but we don't see. ariko turi abantu batabona. So when we see the light of the moon, we can think that the moon shines. iyo turebye umucyo cyangwa se urumuri ruva ku kwezi dutekereza ko ukwezi kumurika. But the truth that moon cannot shine. ariko kuri ni ukwezi kutamurika. So when we see the light of the moon, we immediately think about the sun. iyo tubonye urumuri rw'ukwezi ako kanya bihita bitujyana ku gutekereza ku zuba. So it means if there is no sun, the moon cannot shine. icyo bivuze ni uko igihe nta zuba ririho n'ukwezi ntabwo kwatumurikira. What the moon does is to receive and accumulate the light from the sun and emit the light from the sun. icyo ukwezi gukora ni ukwakira urumuri ruva ku zuba hanyuma nako kukohereza urwo rumuri ku isi. So we can see that the moon cannot has nothing to boast on, because it has no ability to make the light. rero tubasha kubona ko ukwezi nta kintu gufite kwakwirata, kubera ko nta bushobozi gufite bwakora umucyo. So when we read the Bible, we always see these kind of things. iyo dusomye Bibiliya tubona ibintu nk'ibi ngibi buri gihe. So in the Bible, there is a story of the daughter of Jairus. muri Bibiliya harimo inkuru y'umukobwa wa Yayiro.
So this daughter was dead according to the eyes of people. mu maso y'abantu aka gakobwa kari kapfuye. So people were crying and were sad because they trusted and believed that this daughter is dead. icyo gihe abantu bararize barababara cyane kubera ko bizeraga ko uyu mwana yapfuye. So even they spoke to the Jairus that now your daughter is dead. baraje babwira Yayiro bati akana kaba kapfuye byarangiye. So but when Jairus came with Jesus, Jesus said she's not dead. ariko Yayiro ageranye iwe na Yesu yaramubwira ati ntabwo yapfuye. This daughter is not dead, she's sleeping. yaramubwira ati rwose ntiyapfuye ahubwo arasinziriye. So everyone who was there was laughing at Jesus. wari uri aho wese yatangiye guseka Yesu. So who is this man? yavuze si yo ninde? This man is crazy. uyu ni umusazi. How can he say like this? ni gute hana kuvuga ngo ntiyapfuye? So we know that this daughter is dead. turabizi neza ko yapfuye. She's dead, we know. yapfuye turabizi. But Jesus said she's not dead, she's sleeping. ariko Yesu yarababwiraga ati ntabwo yapfuye arasinziriye. So now, let's see who is right between Jesus and people. none reka twibaze ninde munyakuri hagati ya Yesu n'abantu. So can we accept that the daughter is dead, or we can accept that she's sleeping? ese twemere ko uyu mwana yapfuye cyangwa asinziriye? So we need to compare between Jesus and people. Who is great? dukeneye kugereranya hagati ya Yesu n'abantu ukomeye. Who is trustworthy? ninde wo kwizera? So between people and Jesus, whom can you believe? hagati ya Yesu n'abantu ushaka kwizera nde? So if you decide to believe people, you will believe that the daughter is dead. nimba wanzuye kwizera abantu uzizera ko uyu mwana yapfuye. But if you deny what people see and you accept what Jesus says, you will say that the daughter is sleeping. ariko nuhakana ibyo abantu bareba ukemera ibyo Yesu avuga uzavuga uti aka gakobwa karasinziriye. Actually, when Bible is talking about this kind of stories, it's because God wants to teach us the issue of spiritual life. ubundi iyo bitubwira ibintu nk'ibi ni uko Imana ishaka kutwigisha iby'umwuka ibyo ari byo. So what the Bible says about human being. ese Imana ivuga iki ku mwana w'umuntu? So when you read the book of Romans chapter 3, iyo usomye Abaroma ibice 3 verse 4, umurongo wa 4. certainly not indeed, let God be true, but every man liar. As it is written, that you may be justified in your words and may overcome when you are judged. Abaroma ibice 3 umurongo wa 4 uravuga ngo ntibishoboka ahubwo Imana iboneka ko ari inyangamugayo, nubwo umuntu wese yaba umubeshyi nk'uko byanditswe ngo mu magambo yawe aboneke gukiranuka kugira ngo utsinde ntucirwe urubanza. So now Bible is saying, let God be true, but every man a liar. biravuga ngo Imana niyo nyakuri ariko umuntu wese ni umubeshyi. If you are a human being, you are a liar according to the Bible. nimba uri umuntu bivuze ko uri umubeshyi ugendeye kuri Bibiliya. So I'm a liar. ndi umubeshyi. Even me, I'm a liar. nanjye ndi umubeshyi. So that is the reason why I'm telling you the word of God. niyo mpamvu icyo ndi kubabwira ari ijambo ry'Imana. If I tell you something which comes from me, it's a liar. ndamutse mbabwira ibimvamo njyewe ibyo byose byaba ari ibinyoma. So I'm speaking to this according to the word of God. ariko ibi ndi kubabwira ni iby'ijambo ry'Imana rivuga. So now in the house of Jairus, every man was a liar. inzu ya Yayiro abantu bose bari ababeshyi. So if they say that the daughter is dead, they are lying. baravuga ngo umwana yapfuye kandi babeshya. But Jesus was speaking the truth. ariko Yesu ni wenyine wavuga ukuri. Why? kubera iki? Because Bible says, let God be true. kubera ko bivuga ngo Imana niyo nyakuri. So Jesus is God. Yesu ni Imana. If he says that the daughter is sleeping, she is alive, it means Jesus is right. nimba avuze ngo umwana arasinziriye ntiyapfuye bivuze ko ari mukuri. So even when you keep reading this story, we could see that Jesus was able to prove the word of God. iyo ukomeje gusoma izi nkuru ubona ko Yesu yabashije no kubibagaragariza ko uyu mwana yari muzima. Because the daughter was able to get up. kubera ko yabashije gukangura uyu mwana arabyuka. So when we read the book of Psalms 58 verse 4, Zaburi ya 58 umurongo waho wa 4. so English Bible is verse 3. muri Icyongereza murasanga ari umurongo wa 3. So the wicked are estranged from the womb, they go astray as soon as they are born,
speaking lies. aranditse ngo abanyabyaha batandukanwa n'Imana uhereye ku kuvuka kwabo. Iyo bavutse uwo mwanya bariyobagiza bakabeshya. Immediately as soon as we are born, we start to tell lies. Tukivuka dutangira kuvuga ibinyoma. So it means human being is a liar from the beginning. Bivuze ko umuntu ni umubeshyi kuva kera kose. Everything we speak which are different from the word of God, it's a liar. Ibyo tuvuga byose bitandukanye n'ijambo ry'Imana ni ibinyoma. So Jesus spoke to Peter that you deny me. Yesu yabwiye Petero ati uranyihakana. You will deny me 3 times. Uranyihakana inshuro 3 zose. So, but Peter insisted saying, no, I will not deny you. Icyo gihe Petero yatsimbara ati reka sinzakwihakana. So because Peter lived with Jesus and walked with Jesus, bitewe n'uko Petero yabanye na Yesu akagendana nawe, and they shared everything, even food, drinks, everything. basangiye byose, byo kurya, byo kunywa, ibintu byose. So Jesus could speak to them everything. Yesu yajyaga ababwira byose. So they had to think that Peter loves Jesus was created in him. Ibyatumye umutima wo kwibwira ko Petero akunda Yesu wirema muri we. So when Jesus came up with this word saying, all of you I will smite the shepherd, the sheep will go astray. Ubwo Yesu yabwiraga ati mwese muranyihakana ko byanditswe ngo nzakubita umwungeri intama zitatanye. So Peter came up saying, no Lord, I will not do that. Petero yaravuze ati reka mwami ngo ibyo sinzabikora. So I will not leave you at all. Sinzakwihakana, sinzanagusiga. But Jesus told him, you will deny me. Yesu aramubwira ati rwose uzanyihakana. So but Peter said, I will not deny you. Petero akavuga ati sinzakwihakana. So now who is right between Jesus and Peter? Indi uvuga kuri hagati ya Yesu na Petero. So Jesus is saying, Peter, you will deny me. Yesu ari kubwira Petero ati uranyihakana. So Peter is saying, I will not deny you. Petero akavuga ati sindi bukwihakana. So if we check the Bible, we can see that what Peter is saying is not true. Ugenzuye muri bibona ko ibyo Petero yavugaga byari ibinyoma. Why? Kubera iki? Because we are estranged from the Lord as soon as we were born, and we immediately speak lies. Kubera ko turi abantu batandukanwa n'Imana tukivuka, kandi iyo tukivuka uwo mwanya turiyobagiza tugatangira kubeshya. So since Peter is not speaking sanely as Jesus speaks, it means Peter is lying. Petero kuvuga ibintu bitandukanye n'ibyo Yesu avuga, birumvikana neza ko ari kubeshya. So Peter trusted himself until the end. Petero yarize kugeza ku iherezo. Until he denied Jesus, he was still trusting himself, saying, I cannot deny you. Kugeza igihe yihakaniye Yesu yari akivuga ati sinamwihakana. So I love my Lord, how can I deny him? Yabaye ati nkunda umwami wanjye sinamwihakana gute? So this is what Peter was saying. Ibi nibyo Petero yavugaga. But the word of God was able to be revealed that is true, is right. Peter is lying. The word of God is right. Ariko ijambo ry'Imana ryigaragaje ko ari ryo kuri, ahubwo Petero yari umubeshyi. Because finally, as Jesus spoke to Peter before the rooster crowed, Peter denied Jesus 3 times. Amaherezo nk'uko Yesu yavuze, mbere y'uko isaha kibika, Petero yari amaze kwihakana Yesu inshuro 3 zose. So now we can see that whenever we speak, whenever we say, anything we can say is a lie, is not true. Ure tubasha kubona ko igihe cyose tuvuze, ibyo tuvuga byose nta kuri kuba kurimo. So when we read the Bible, we can see that Jesus came on this world to remove and to die and to give his body for our sins. Iyo dusomye Bibiliya tubona ko Yesu yaje mu isi kugira ngo apfe atange umubiri we utangiye ibyaha by'abari mu isi. So in the heart of Jesus, we are supposed to celebrate his death. Mu mitima yacu, mu mutima wa Yesu twakagombye kwishimira urupfu rwe. So we are supposed to celebrate the victory. Twakagombye kwishimira intsinzi. Jesus died on the cross and he shed his blood and he forgave all of our sins. Twakavuga tuti Yesu yamenye amaraso ye ku musaraba, apfira ku musaraba kubera ibyaha byacu ngo bibabarire. So because of the cross of Jesus, God says we are righteous, we are holy. Kubera umusaraba wa Yesu Imana yavuga ngo turabakiranutsi turabera. But instead of people celebrating the victory, they always
confessing their sins. ariko kugira ngo abantu bishimire intsinzi usanga bahora barira bavuga ibyaha bakoze. So people, they don't have the power to celebrate the victory of Jesus. abantu nta mbaraga baba bafite zo kwishimira intsinzi ya Yesu. Instead of celebrating that victory, they always cry for their sins. aho kwishimira intsinzi ya Yesu buri gihe bahora barizwa n'ibyaha. So now we can see Jesus, God, we can see people. ubu rero turabona Yesu tukabona n'uruhande rw'abantu. So according to the death of Jesus, we are righteous. ugendeye ku kuba Yesu yarapfuye turabakiranutse. According to the death of Jesus, we are holy. ugendeye ku kuba Yesu yarapfuye turabera. But people, in the side of people, they say we are not holy, we are sinners. ariko uruhande rw'abantu bavuga bati ntabwo turabera, twebwe turi abanyabyaha. So we are sinners, we are not righteous. How can we be righteous? twebwe turi abanyabyaha, ntabwo turi abakiranutse. ni gute twavuga ko turi abakiranutse? So, but now we can see the word of God says we are holy, we are righteous as God is. ariko twareba ijambo ry'Imana ikavuga ngo turabera, yewe turi abakiranutse nk'uko Imana imeze. But people, they keep insisting on their thoughts, saying, no, we are sinners, we are sinners, we are always sinners. ariko abantu bakomeza gutsimbara ku bitekerezo byabo bw'abati oya twebwe turi abanyabyaha. When they sleep, they are sinners. When they wake up, they are sinners. baryama ari abanyabyaha bakabyuka bakiri abanyabyaha. All day long, they are sinners. umunsi wose birirwa ari They abanyabyaha. go to church as sinners. bajya mu rusengero ari They abanyabyaha, come out of the church as sinners. bagasohokamo bakiri abanyabyaha. This is the standard of people. iki ni igipimo fatizo cy'abantu. This is the faith of people. uku niko kwizera abantu babana But nako. there is the new faith God wants to put in our hearts. ariko hari ukundi kwizera Imana ishaka gushyira muri twese. So this new faith is based on the cross of Jesus. uku kwizera gushingiye ku musaraba wa Yesu. So God cannot despise the deeds of Jesus on the cross. Imana ntishobora gusuzugura urupfu rw'umusaraba wa Yesu. But when we say that we are sinners, it means we are despising the cross of Jesus. ariko nimba tuvuze ko turi abanyabyaha ni ukuri tuba turi gusuzugura urupfu rwa Yesu. So we are saying, even though Jesus died for my sins, he did nothing. He failed. He didn't get victory. icyo tuba tuvuga ni ukuvuga ngo nubwo Yesu yapfiriye ibyaha byanjye ntacyo yakoze, ntacyo byamariye, rwose yaratsinzwe. So we are not different from the people in the house of Jairus. ntabwo dutandukanye n'abantu bari kwa Yayiro. Because in the house of Jairus, people, they are on the side to say the daughter is dead. kwa Yayiro abantu bari ku ruhande rwo kuvuga ngo uyu mwana yapfuye. But on the side of Jesus, the daughter is sleeping. She's alive. aho ku rundi ruhande rwa Yesu, Yesu yavuga ati umwana ni muzima arasinziriye. So we are in this situation now. ubu ngubu aha niho duhagaze. So Jesus said we are righteous. Yesu aravuga ati muri abakiranutsi. But on our side we say we are sinners. ku ruhande rw'abantu bakavuga ati twe turi abanyabyaha. Now, what is the truth? hasi kuri ni ukuri. The truth is what people they are saying? ukuri se n'ibyo abantu bavuga? Is the truth what people see? ese ukuri n'ibyo abantu bareba? No, the truth is not what people see is not what people they say. The truth is what Jesus sees and is what Jesus says. oya kuri si ibyo abantu bareba, si n'ibyo bavuga, ahubwo kuri n'ibyo Yesu areba n'ibyo Yesu avuga. So for us to have the true peace in our lives is to believe and to be on the side of Jesus and say, if Jesus says I'm righteous because always Jesus is right. rero kugira ngo tugire amahoro y'ukuri mu mitima yacu, nuko tujya ku ruhande rwa Yesu tukavuga tuti nimba Yesu avuga ko ndi umukiranutsi, ubwo ndi umukiranutsi. So I was like that before I met Jesus in my heart. mbere yuko mpura na Yesu mu mutima wanjye ni uku nari meze. So I only knew what Jesus did on the cross in my knowledge. nari nzi ibyo Yesu yakoze ku musaraba mu bumenyi gusa, But this was not faith in my heart. ariko byari bitaraba kwizera ku mutima wanjye. Since the faith in my heart was what I was saying, kubera ko kwizera yari mfite mu mutima kwaba gushingiye ku byo mbonesha amaso yanjye, faith in my heart was based on my thoughts. kwabaga gushingiye ku bitekerezo byanjye. So I wouldn't have peace at all in my heart. ibi byatumye nagira amahoro na gato mu mutima wanjye. So I used to believe 100% that I'm a sinner even though Jesus died for my sins. najyaga nizera 100% ko ndi umunyabyaha ntitaye ku kuba Yesu yarapfiriye ibyaha byanjye. So because of this, the heart to do something was keep
arising in me. ibi byanteraga kugira umutima uhora ushaka kugira icyo ukora. For you to be righteous, you have to do something. umutima arambwiraga ati kugira ngo umukiranutsi ugomba kugira icyo ukora. But whatever I can do is dirty in the eyes of God. aricyo mbasha gukora cyose cyari umwanda mu maso y'Imana. So what I have to do is to believe what Jesus did. icyo nari nkeneye ni ukwizera ibyo Yesu yankoreye. He didn't do it for him, but he did it for me. kubera ko ibyo Yesu yakoze si we yabyikoreye ahubwo ni njye yabikoreye. So if I receive what Jesus did on the cross, igihe nakira ibyo Yesu yakoze ku musaraba, the righteousness from God will come in my heart. ako kanya gukiranuka kuva ku Mana kuzinjira mu mutima wawe. So from that moment, I will start to confess as God says. ako kanya nzatangira kwatura ibyo Imana ivuga. So today, I no longer confessing that I'm a sinner. uyu munsi nyatura ngo ndi umunyabyaha. Why? kubera iki? Because Jesus didn't fail on the cross. kubera ko Yesu ntiyigeze atsindwa ku musaraba. Now in my heart, I celebrate the victory Jesus got on the cross. mu mutima wanjye mporana ibirori nishimira ko Yesu yabonye intsinzi ku musaraba. This victory is for me, is for you. iyi ntsinzi ni iyanjye kandi ni iyawe. But if we keep standing on our side and confess what we see, confess what we think, ariko ukomeje guhagarara mu ruhande rwawe nk'umuntu ukatura ibyo ubona, ibyo utekereza, ibyo uvuga, if we keep believing in ourselves in this way, however, we will perish. mu gihe ukomeje kwiyizera muri ubu buryo nta kabuza urarimbuka. You will not perish because Jesus didn't die. ntabwo urimbuka ari ukubera ko Yesu atagupfiriye. So you will not perish because you committed a lot of sins. si nuko wakoze ibyaha byinshi, But you will perish because you refuse to be on the side of Jesus. aho kurimburwa nuko wanze kujya mu ruhande rwa Yesu. Because to be on the side of Jesus is to enter into the ark. kujya mu ruhande rwa Yesu niko kwinjira mu mugezi. So as I told you yesterday, when people they entered into ark, they are so happy. nk'uko ejo nababwiye, abantu binjiye mu mujyi bari banezerewe cyane. So this is how we can enter into Jesus. natwe uku niko dushobora kwinjira muri Yesu. It's simple, is to accept what he did on the cross for us. biroroshye cyane ni ukwemera ibyo Yesu yakoze ku musaraba. So today we read the book of Romans chapter 3 uyu munsi twasomye igitabo cy'Abaroma ibice bitatu, from verse 21. twahereye ku murongo wa 20. So now Bible is talking about the new righteousness, the righteousness which was revealed. aha Bibiliya ivuga ku gukiranuka gushya kwahishuwe. The righteousness which was revealed to us. ni ugukiranuka gushya kwaduhishuriye. So the reason why Bible is saying is the righteousness which was revealed, igituma bivuga ko ari ukwahishuwe not by the law. ni uko kudaheshwa n'amategeko. Because before this righteousness was revealed, people they used to trust the righteousness from the law. kubera ko mbere y'uko gukiranuka guhishurwa, abantu bageragezaga gukiranuka binyuze mu mategeko cyangwa mu mirimo itegetswe So people n'amategeko. used to rely upon this righteousness from the law. abantu bajyaga bishingikiriza ku gukiranuka guterwa n'uko bubahirije amategeko. So but when you read the Bible, there is no one who became righteous through the law. ariko isomye Bibiliya ubona nta n'umwe wigeze aho umukiranutsi utunganye binyuze mu mategeko. If you read the Bible, you will not see anyone who became righteous through the law. nusoma Bibiliya neza nta n'umwe uzabona wabaye umukiranutsi binyuze mu mirimo itegetswe n'amategeko. So now we can see two kinds of righteousness. ubu rero turabona ko hari ugukiranuka ku buryo bubiri. So there is righteousness from the law. hari ugukiranuka kuva mu mategeko. So the righteousness of the law requires to keep whole laws from the beginning up to the end. ariko gukiranuka kugusaba ko wubahiriza amategeko yose kuva ku rya mbere kugera ku rya nyuma, Whole of your life. kandi ukabyubahiriza ubuzima bwawe bwose From the first day of your life until your last day of your life. guhera ku munsi wa mbere w'ubuzima bwawe kugeza ku munsi wa nyuma w'ubuzima bwawe. It's the life to live without committing any sin in your life. ubu ni ubuzima ubaho udakoze icyaha na kimwe mu buzima. So can you reach this righteousness? ese uko gukiranuka utekereza ko wagushyikaho? No. It's impossible. oya rwose ntibishoboka. Unless you go to the moon, you will commit sin. Nubwo Even if you go to the moon, you will commit sin. nubwo wajya ku kwezi ugaturayo nawe uzahakorera ibyaha. Why?
kubera iki? Because you are born as a sinner. kubera ko wavutse uri umunyacyaha. So that is the reason why God wants to teach us the new righteousness, the righteousness not by the law. ngiyi impamvu bibisha kutwigisha gukiranuka gushya kudashingiye ku bintu bitegetswe n'amategeko. So Bible is saying, verse 23 says, for all have sinned and fall short of the glory of God. Mirongo 23 turavuga ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. 24 kavuga ngo ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu All Kristo. of us have sinned. Twese twakoze ibyaha So and we fall short of the glory of God. kandi bituma tudashyikira ubwiza bw'Imana. Since we cannot keep the law whole of our life, kubera ko tutakubahiriza amategeko yose ubuzima bwacu bwose, we fall short of the glory of God. turi abantu batashyikira ubwiza bw'Imana. So this is how we are. uku niko tumeze. This is our true nature. iyi niyo kamere yacu, niko karango kacu. But verse 24 is saying, ariko umurongo wa 24 uravuga ngo if it is so, nubwo ari uko bimeze, if human being is like that, igihe umuntu ameze gutyo, we are justified freely by his grace. nta kindi cyamushobokera ahubwo atsindishirizwa n'ubuntu bwayo Imana ibimuhereye ubusa. Unless human being is justified by his grace, there is no way for him to be justified. There is no other way. ukwiye kuba umuntu atsindishirizwa n'ubuntu bw'Imana ibimuhereye ubusa, nta bundi buryo yatsindishirizwa. So this is what the Bible says. iki ni cyo Bibiliya ivuga. So when we read the Bible and the book of Hebrews chapter 9, iyo usomye Bibiliya mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 9, so when we read chapter 9 verse 11 says, Abaheburayo igice cy'Icyenda umurongo wa 11 uravuga ngo but Christ came as a high priest of the good things to come with the greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is not of his creation. ariko Kristo amaze kuza ahinduka umutambyi mukuru w'ibyiza bizaza, anyura mu ihema rirusha rya rindi gukomera no gutungana rwose ritaremwe n'intoki. ibyo ni ukuvuga ngo ritari ryo mu byaremwe ibi. Not with the blood of goats and cows, but with his own blood he entered the most holy place once for all, having obtained eternal redemption. kandi ntiyinjijwe ahera cyane n'amaraso y'ihene cyangwa n'ay'ibimasa, ahubwo yahinjijwe rimwe n'amaraso yamaze kutubonera gucungurwa kw'iteka. So this is the reason why Jesus says we are righteous. niyo mpamvu Yesu avuga ngo turi abakiranutsi. Why is he saying like this? kubera iki? Jesus is sure that the works he did on the cross, he made every one of us righteous 100%. Yesu afite icyizere cyuzuye yuko umurimo yakoze ku musaraba waduhinduye abakiranutsi 100%. Because he became the priest of, not the priest of this earth. kubera ko yahindutse umutambyi utari uwo mu isi. So he became the priest from heaven. yahindutse umutambyi mukuru uvuye mu ijuru. That is the reason why the Bible says he's the higher priest. niyo mpamvu bivuga ngo niwe mukuru. Because the priests of this earth couldn't wash the sins of people. ubutambyi bwo mu isi ntibwabashaga kweza ibyaha by'abantu. They used to slaughter the animals every day, every moment, but the sins of people couldn't finish. buri munsi buri gihe bajyaga babaga amatungo ngo batambirire ibyaha, ariko ntibyashiranye. So when Jesus saw that this is endless act, this is the endless work, ariko ubwo Yesu yabonaga ko wari umurimo utarangira, he came by himself to put it on the end, at the end. yari yiziye kugira ngo byose abirangize. So because of this, Bible says he's the higher priest of the good things to come. kubera iyi mpamvu biravuga ngo niyo mutambyi mukuru w'ibyiza bizaza. So he entered in the most holy place once for all, having obtained eternal redemption. kandi yanyuze mu ihema rirusha rya rindi gukomera no gutungana rwose ritaremwe n'intoki. ibyo ni ukuvuga ngo ritari iryo mu byaremwe ibi, kandi abikora rimwe ngo bibe bihagije iteka. So Aaron used to enter in the tabernacle of this earth.
mu isi aroni umutambyi yajyaga yinjira mu ihema ryo mu isi. So Aaron couldn't enter into the tabernacle with his blood. nubwo yitwazaga amaraso ye, He used to go there with the blood of the animals. yitwazaga amaraso y'amatungo. But Jesus is saying like this. ariko Bible is saying he's talking to Jesus like this. Bibiliya ikivuga kuri Yesu ni iki? So first of all, he didn't enter into the tabernacle of this earth. icya mbere ntiyinjiye mu ihema ryo mu isi, So he entered in the tabernacle of the holy place, which is the heaven. ahubwo yinjiye mu ihema ryera ritunganye ryo mu ijuru. So he didn't go there with the blood of the animals, of the calves. ikindi ni uko atitwaje amaraso y'amatungo nk'ibimasa, So he went there with his own blood. ahubwo yinjiyeyo yitwaje amaraso ye. So because of his blood, he got this eternal redemption for us. kubera aya maraso ye yatuboneye gucungurwa ku iteka. So if we were redeemed eternally, twaracunguwe by'iteka, so we are holy 100%. bivuze ko turi abe ijana ku ijana, Because the blood of Jesus are holy. kubera ko amaraso ya Yesu arera. The blood of Jesus are not holy for today or tomorrow only. amaraso ya Yesu ntabwo yera uyu munsi n'ejo gusa, The blood of Jesus are holy forever. ahubwo yera iteka ryose. So our sins were washed by this blood of Jesus. ibyaha byacu byogejwe n'aya maraso ya Yesu. So because of this, Jesus says, if I wash your sins with my blood, my holy blood, you are holy as I'm holy. niyo mpamvu Yesu avuga ati kubera ko nabogesheje amaraso yanjye yera muri abera nk'uko nanjye ndi uwera. So we are people who have to believe this word of Jesus. turi abantu bagomba kwizera iri jambo rya Yesu. So when you read this book of Hebrews chapter 10 verse 10, it says, niyo usomye abantu b'igice cyacu umurongo w'icumi aravuga ngo, by that way we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa tubeshejwe n'uko umubiri wa Yesu watambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka. This is what the Bible says. iki ni cyo birivuga. So are you going to believe what you think and what you see, or you are going to believe what the Bible says, what Jesus says? ese urizera ibyo utekereza cyangwa urizera ibyo biri kubwira? So are you going to be like the people in the house of Jairus, or you will be on the side of Jesus? ese ushaka kuba mu ruhande nk'urw'abantu bari mu rugo rwo kwa Yayiro cyangwa ushaka kuba mu ruhande rwa Yesu? So if you check the Bible, are you sinner or you are righteous? uramutse urebye muri Bibiliya ubona uri umunyabyaha cyangwa uri umukiranutsi? So are you holy or you are dirty, you are sinner? ese ko kuri uwera cyangwa se uranduye uri So umunyabyaha? for sure, if you take decision according to the Bible, you are not a sinner but you are holy. ni ukuri uramutse ufashe umwanzuro Bibiliya ivuga ntabwo uri umunyabyaha ahubwo uri uwera. Why? Because Jesus had made us holy. kubera ko Yesu yamajije kukweza, We are holy by His will. wejejwe kubw'ubushake bwayo. We are not holy because we are willing to be so. ntabwo wejejwe kubera ko ushaka kwezwa, So we are holy because God wants you to be holy. ahubwo ko Imana ishaka kuba uwera, niyo mpamvu yakwejeje kandi uri uwera. Since God wanted you to be holy, He made you holy. kubera ko Imana yashaka uwera yarakwejeje. So this is what the Bible is telling every one of us. iki ni cyo biri kutubwira twese. So by that will, we have been sanctified. ugushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa. We are sanctified. twarejejwe. Why are we sanctified? kubera iki twejejwe? Because our good works, kubera ibyo twakoze byiza, because of our performance, kubera imirimo yacu myiza, because of our good behavior and conduct. kubera kwitwara neza? No. oya, So Bible is saying it's because of the offering of the body of Jesus Christ. biravuga ngo twabiheshejwe n'uko umubiri wa Yesu watambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije. So we have to believe what according to the Bible, what the Bible says. tugomba kwizera ibyo bitubwira. So now I'm holy not because I did something good, ngewe ndi uwera atari uko nkora ibyiza, but I'm holy because the judgment of God upon me is like that. ahubwo ndi uwera kubera ko urubanza rw'Imana yanshiriye
ari urugomo. So because some people say, how can we say that we are holy yet we are still committing sin? Abantu bamwe barabibaza bati ese twavuga ko turabera gute kandi tugicumura? So yes, you commit sins every day. Nibyo kuko buri munsi uracumura. Today you have committed sin. Uyu munsi ubu wacumuye, Even tomorrow you will do it. n'ejo uzacumura, Next tomorrow you do it. n'ejo ubundi uzacumura. So when you think about those kind of things, you don't gain power to confess that you are holy, you are righteous. Iyo utekereje ku ibyo byose ubura imbaraga zo kwatura kuri umukiranutsi wera. So you see that the reason why you are not gaining power to confess the holiness of God, Nyamara igituma utagira imbaraga zo guhamya kwera kw'Imana, it's because in your heart the faith to believe what you say and what you think is greater than the faith to believe in Jesus. niko mu mutima wawe kwizera ko kwizera ibyo ubonesha amaso yawe n'ukuri kw'ibiriho kuruta kwizera ko kwizera Yesu. Because you are not the one who judge yourself. Ntabwo ari wowe kwicira urubanza. So the judge should judge you. Umucamanza niwe ugomba kuguha umwanzuro w'urubanza. Who is your judge? None umucamanza wawe ninde? Your judge is not your wife, is not your father. Umucamanza wawe si umugore wawe, si papa wawe, Your judge is not your neighbor. si umuturanyi wawe. So your judge, your high judge is Jesus, is God. Umucamanza wawe w'ikirenga ni Imana, ni Yesu Kristo. So if his judgment upon you is that you are righteous, None nimba urubanza gucira avuga ko uri umukiranutsi, for sure you are righteous because he's true, he's always right. ni ukuri uri umukiranutsi kubera ko buri gihe wari umunyakuri. So we don't need to believe what we see. Ukeneye kwizera ibyo ubonesha We amaso don't need to yawe, believe what we think. ukeneye kwizera ibyo utekereza. Only what God says. Icyo ukeneye ni ukwizera icyo Imana ivuga. The daughter is sleeping, the daughter is alive. Agakobwa ni kazima karasinziriye. This is true. Ni ukuri. You are holy, you are righteous as I am. Umukiranutsi urera rwose nk'uko nanjye ndi uwera. This is true, this is right. Uku ni ukuri. This is believable. Ibi ni byo kwizera. So we should trust this. Tugomba kwizera ibi ngibi. The rest, other things are nothing, are liar. Ibindi byose ni ibinyoma. So I'm sure that if we believe in this way, we will have the true peace in Jesus Christ. Nizera ko niwizera mu buryo uzagira amahoro uri muri Kristo Yesu. So many people, though they go to church, though they pray, though they do the work of God, they don't understand how they can believe in Jesus for them to be holy. Abantu benshi nubwo bajya mu rusengero, nubwo basenga, ntibazi ko bakwizera Imana ngo bagere ku kwera no gutungana. Though they try to do everything possible for them to have peace, but they don't gain peace at all. Nubwo bagerageza gukora ibishoboka byose ngo bagire amahoro mu mitima yabo, ariko ntibagira amahoro. But you cannot have peace, you cannot have the right peace if you despise, if you ignore this word of Jesus is telling you. Ariko nimusuzugurira ijambo ry'Imana ntibishoboka ko wagira amahoro y'ukuri mu mutima wawe. So now God is telling you that you are holy, you are righteous, you are justified. Ubu Imana irakubwira ko watsindishirijwe kuri umukiranutsi uri uwera. You are redeemed. Waracunguwe. This is a good news to you. Iyi ni inkuru nziza kuri So wowe. if you accept this news in your heart, Niwemera iyi nkuru nziza mu mutima wawe, this is the news of peace, this is the news of joy. iyi ni inkuru nziza ikuzanira ibyishimo n'amahoro. But we have to know that Satan does not want us to believe in Jesus in this way. Agomba kumenya ko Satani atajya yifuza ko wakwizera Yesu n'ubu. Always Satan makes us to believe in ourselves. Buri gihe Satani aba ashaka ko wiyizera. So that is the reason why instead of people believing the judgment of God, they believe their judgment. Niyo mpamvu aho kugira ngo abantu bizere urubanza rw'Imana, bizera uko bicira imanza. So when we read this chapter, same chapter, verse 14 says, Iyo usomye iki gice dusomyemo cya 10 umurongo wa 14, Hebrews chapter 10 verse 14, umurongo wa 14, for by one offering he has perfected forever those who have been sanctified. baravuga ngo kuko abezwa batunganishije rwose igitambo kimwe kugeza iteka ryose. So this is true. Ni ukuri. By one offering. Igitambo kimwe gusa. So where is our works? Ese imirimo yacu iri he?
Our works cannot be involved in this righteousness of God imirimo yacu ntishobora kunganira gukiranuka kw'Imana, because God sees the body of Jesus on the cross. kubera ko Imana icyo ireba ni umubiri wa Yesu watambwe ku musaraba. So God wants us to put our trust in Jesus. Imana ishaka ko dushyira icyizere cyacu muri Yesu. So when we read verse 17, it says, then he adds, their sins and their lawless deeds I will remember no more. Yesomye umurongo wa 17 avuga ngo ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi. So after this, after the crucifixion of Jesus on the cross, nyuma yuko Yesu abambwe ku musaraba, after this redemption Jesus got for us on the cross, nyuma yuko Yesu atuboneye gucungurwa kw'iteka ku musaraba, our sins and our lawless deeds God will remember no more. ibyaha byacu ubugome bwacu Imana ntizabyibuka ukundi. So you see, we are supposed to be rejoiced. Mutegereze, turi abantu bakwiriye kunezerwa. We have so much reason, so many reasons for us to be rejoiced. Dufite impamvu nyinshi cyane zo kwishima. So because verse 18 says, now where there is remission of sin of this, there is no longer an offering of sin. Kubera ku murongo wa 18 avuga ngo noneho rero ubwo ibyo bibabariwe ntakiriho kongera gutamba ibitambo by'ibyaha. So if our sins are removed, if our sins are forgiven, there is no longer to give an offering for sins. Niba ibyaha byacu byarababariwe ntabwo twagakomeje gutamba ibitambo by'ibyaha. Because the offering of the blood of Jesus is for today, is for the past and for the future. Is for forever. Kubera ko igitambo cy'umubiri wa Yesu nicyo mu mpitagihe n'ubu ngubu turimo indagihe yewe n'inzagihe. So you may say that, what if I commit sin tomorrow? Shaka yatubwe ejo ninkora icyaha nabwo. Yes, it may be. Birashoboka. But what this righteousness of God has, you have to know that this righteousness of God has nothing to do with your performance. Ariko kigomba kumenya neza nuko kugukiranuka kw'Imana nta kintu guhuriyeho n'ibikorwa byawe. So let's say that tomorrow you make a mistake. Reka twibaze ko ejo hazaza uzacumura. So what is powerful between your mistake and the righteousness and holiness of God? Ese igicumuro cyawe uzagira ku munsi w'ejo uzaza no gukiranuka kw'Imana ni iki gikomeye kuruta ikindi? So do you think that your mistake will make the holiness of God dirty? Ese utekereza ko icyo gicumuro cyawe kizahindanya gukiranuka kw'Imana? So do you think that your mistake will remove this righteousness of God? Utekereza ko igicumuro cyawe kizaza kigakuraho kikirukana gukiranuka No, kw'Imana? it is impossible. Ibyo ni ibintu bidashoboka. So your mistake cannot shake this righteousness of God. Mikura amakosa yawe ntashobora kunyeganyeza gukiranuka kw'Imana. So because this righteousness of God will stay forever, Kubera ko gukiranuka kw'Imana ni ukw'iteka ryose, it is there forever. kuriho by'iteka ryose. So that is the reason why God wants us to accept this righteousness of Him, not our righteousness, but His righteousness. Niyo mpamvu Imana ishaka ko twemera uku gukiranuka kutari ukwacu ahubwo kw'Imana tukakwemera mu mitima yacu. So if you believe in God in this way, that is when we have the right, the true relationship with Him. Nitwizera Imana uku nguku nicyo gihe tuzatangira imibanire y'ukuri hagati yacu nayo. This is when you understand why Jesus was nailed on the cross. Iki nicyo gihe uzasobanukirwa icyatumye Yesu aterwa imisumari ku So musaraba. this is when we understand the reason why we need to believe in Jesus. Iki nicyo gihe uzamenya impamvu ukeneye kwizera Yesu But Kristo. though people they believe in themselves, they pretend to believe in Jesus. Ariko nubwo abantu biyizera bariyorobeka nk'abizera Yesu. No. When you believe in Jesus, you are holy as He is. Igihe wizera Yesu ugomba kuba wera nk'uko You yera. are righteous as He is. Ugomba kuba uri umukiranutsi nk'uko akiranutse. So all of us, we have peace in Jesus. Twese dufite amahoro muri Yesu. All of us, we have this joy in Him. Twese dufite ibi byishimo muri we. So you are happy, you are rejoiced, you are holy, you are righteous. Uranezerewe, urishimye, uri umukiranutsi. So as people are sitting in the ark, they are just sitting, they are doing nothing, they are happy, they are rejoicing.
though others they are being destroyed outside of the ark. ubwo abantu bari bicaye mu mujyi mo imbere bari bishimye banezerewe akandi kazi barimo bakora mu gihe bari hanze bo barimo barimo. So that is the reason why yesterday I read the book of Romans chapter 8 saying, niyo mpamvu ejo nabasoma igitabo cy'abaroma mu gice cya 8 havuga ngo verse 8, chapter 8 verse 1. Let's read there once again. twongere tuwusome abaroma mu gice cya 8. There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh but according to the Spirit. ubwo rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. So there is no condemnation in Jesus. nta gucirwaho iteka kuba muri Yesu. People who are in the ark, they were not condemned at all. abari mu mujyi nta gucirwaho iteka kwari kubarimo. Judgment of God didn't reach them urubanza rw'Imana ntirwashoboraga kubashyikaho. because God judged the earth with the flood. Imana yarimbuje umwuzure No drop of rain reached them. ariko nta n'igitonyanga So cyabagezeho. likewise, if you are in Jesus, nuko nguko nawe ubashije kwinjira muri Yesu, this unquenched fire will not reach you. umuriro utaziba ntuzabasha kukugeraho. Why? kubera iki? Because you are in Jesus. kubera ko uri muri Yesu. But you have to know that gusa ugomba kumenya ngo if you condemn yourself in your heart, you have to know that this is the sign to show you that you are not yet in Jesus. nimba uba wiciraho iteka mu mutima wawe, icyo ni ikimenyetso cy'uko utarinjira muri Yesu. Because though people they have this condemnation in their hearts, they say that we are in Jesus, we are in Jesus, we believe in Jesus. nubwo abantu biciraho iteka mu mitima yabo ko ari abanyabyaha, barakomeza bakavuga ati twebwe twizera Yesu, turi muri Yesu. But you see, Bible is saying those who are in Him, there is no condemnation. ariko biravuga hano ngo abari muri we nta kwiciraho iteka bagira. Why? kubera iki? Because verse 2 says, "For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death." umurongo wa 2 bisobanura uvuga ngo kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. You are free. warabatuwe, You are free in the eyes of God. uri imbohore mu maso y'Imana. You are no longer in this condemnation because of sin. ntabwo ukiri mu rubanza ngo ube umuntu wiciraho iteka kubera icyaha. So this is what we have to believe. iki ni cyo tugomba kwizera. So this is how I was able to be free from sin within my heart. uku niko nanjye nabashije kubohoka icyaha mu mutima wanjye. So this is the reason why I am telling you this, because this is what I believe, and I believe what Jesus Bible says. ngiye impamvu ndi kukubwira ibi ngibi kugira ngo nawe wizere ibyo birivuga. So when we read the book of John chapter 2, dusomye Yohana ibice 2, we can see the servants there in the wedding of Cana of Galilee. aho tuhabona abagaragu bari mu bukwe bw'i Kana y'i Galilaya. So Jesus told them to fill the pots Yesu yarababwira ati mwuzuze amazi intango. So he told them to draw water and take to the mass of the feast. bamaze kuzuza amazi yarababwira ati mudahe noneho mushyire musalo. Something which was needed was wine. muri ubwo bukwe hari hakenewe vino, But now Jesus is telling them to take this water to the mass of the feast. ariko Yesu yarababwira ati mujyane amazi mushyire musangwa mukuru. So now in the eyes of Jesus, this is no longer water, it's wine. mu maso ya Yesu aya niyo yari akiri amazi, ahubwo yari yabaye divayi. But in the eyes of people, they are water. This ariko is water. mu maso y'abantu yari amazi. But when they believed the word of Jesus, ariko ubwo bizeraga ijambo rya Yesu, they took this to the mass of the feast. batwaye aya mazi bayashyira umusangwa mukuru. So when they gave this to the master of the feast, bakiyahereza umusangwa mukuru, so he tested. yasomyeho, After testing, agisomaho realized that this is very good wine. yahise abona ko iyo yari divayi nziza cyane, So sweet. aravuga ati iraryoshye cyane. Even it is more sweet than the wine we drank even before. aravuga ati yewe, ati iryoshye no kurusha iyo mwazanye mbere. So in the eyes of Jesus is wine, mu maso ya Yesu yari divayi, so in the eyes of people is water. mu maso y'abagaragu yari amazi. So we need to be on the side of Jesus as these servants came on the side of Jesus. rero tugomba kwimukira mu ruhande rwa Yesu nk'uko aba bagaragu bemeye kwimukira mu ruhande. Yes, we fill these pots with water.
nibyo koko ibi bibindi twabyujujemo amazi. So if he's telling us to take this to the master of the feast, iyo nari kutubwira ati dudaye amazi aho dushyira umusanga mukuru, yes, he knows what is needed is wine. ariko arabizi ko igikenewe ari So vino. it means this is no longer water, it's wine. bivuze rero ko aya ngaya atakiri amazi ahubwo ni vino. So let's take it there. Reka So tuyamushyire. they took it. Barayajyanye. So the reason why they did what Jesus told them is because they came on his side. icyatumye bakora ibyo Yesu yababwiye ni uko bari bagiye mu ruhande. So I'm sure that if we come on the side of Jesus, we also testify that we are holy, we are righteous as he is. Nizera ko nitujya mu ruhande rwa Yesu natwe turahamya yuko turi abakiranutsi bera nk'uko yera. So this is how we can only have peace in our hearts. uku niko dushobora kugira amahoro y'ukuri mu mitima yacu. So this is the true peace come from heaven. aya niyo mahoro y'ukuri ava mu ijuru. So in this world there is no peace. muri iyi si ntabwo twabonera amahoro. So the peace people have is the peace they try to create by themselves. amahoro abantu bafite nayo bagerageza kwihangira, But the genuine peace is the peace come from heaven. ariko amahoro y'umwimerere amanuka avuye mu ijuru. So I hope we come on the side of God, on the side of Jesus, so that we can say as God says. niringiye ko wakwimukira mu ruhande rwa Yesu kugira ngo ujye uvuga nk'ibyo Yesu avuga. So we judge ourselves as God judges us. icyo gihe twicira urubanza n'urwo Imana iducira. So I hope we have this peace in our hearts because this is what God wished us to have. niringiye ko aya mahoro yakuzura imitima yanyu kuko niyo Imana ishaka ko mubana nayo. So in this way, you live in this world with joy. ibi bizatuma uba mu isi ufite ibyishimo, So with not confusion at all. nta rujijo na rumwe uzabana nayo. Anytime you may die, you should be sure that you are going to heaven. igihe cyose wapfira uzaba ufite icyizere cy'uko ugiye mu ijuru. I hope that we have this true faith. niringiye kuko kwizera nyako kwaza mu mitima yacu. Thank you so much. Let me end up here. Sing to the Lord, rejoice, hallelujah. Sing to the Lord, rejoice, hallelujah. Sing to the Lord, rejoice, hallelujah.